waravuze dusabe tuzahabwa dukomange tuzakingurirwa kingura ijuru mwami tukubone yobora umurava wawe mu mitima yacu kingura ijuru mwami jye nkubone yobora umurava wawe mu gihugu cyacu waravuze dusabe tuzahabwa dukomange tuzakingurirwa waravuze mwami dusabe tuzahabwa dukomange mwami tuzakingurirwa dore u Rwanda mu maboko yawe mwami twigishe twereke inzira zawe oh, dore Afrika mu maboko yawe twigishe twereke inzira zawe dore uburayi mu maboko yawe twigishe mwami oh werekane ineza yawe oh dore Afrika dore uburayi dore Amerika isi yose mu maboko yawe mwami twigishe twigaragarize nanone mwami oh hallelujah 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 oh hallelujah oh hallelujah waravuze ngo dukomange mwami tuzakingurirwa waravuze ngo hahirwa ishyanga ryakwitiriwe ijambo ryawe ni ukuri Jehova oh hallelujah hallelujah icyubahiro nishimwe gukomeza no guhimbazwa gushyirwa hejuru n'ibyawe mwami ibihe byose wowe uri hejuru ya byose iri ni itangiriro ry'umunezero wacu turabizi ko umunezero wacu mwami ugiye guserukana gukiza mu mababa yawe oh haleluya iri ni itangiriro ry'umunezero zero wanje aha ni umutwaro wamvuye ku mugongo ndashima umusaraba ndashima iyamva nziza oh ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu ndashima umusaraba haleluya dushime iyamva nziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu iri ni itangiriro ry'umunezero wacu
byacu aha ni w'imitwaro igiye kuva ku bitugu byacu ndashima umusaraba ndashima yapfa nziza ariko cyane cyane ndashima oh haleluya umwami Yesu ushimwe mwami w'abami icyubahiro gushimwa no guhimbazwa n'ibyawe wowe mwinginzi wacu wowe dufite iburyo bwa data utwingingira wingingira zinongo wingingira bari abana wingingira bari abagabo uri muri nginga ubu wicaye iburyo bwa data wingingira buri umwe wese ureba mwami ureba ziriya ngo ureba bari abana ureba ubwoba isirimo ureba ibiduhangayikishije ntabwo ucecetse niyo mpamvu tuguhaye icyubahiro tuvuga ngo urakoze mutambyi mukuru ni wowe mutambyi dufite mukuru mwami we give you praise Lord. We give you glory. Oh, hallelujah. Uhabwa icyubahiro mwami, uhabwa icyubahiro Jehova. Reka ijambo ryawe mwami rigira umwanya mu buzima bwacu. Reka ijambo ryawe mwami aba ari ryo ryonyine mu buzima bwacu. Ijambo ryawe turijyamo tukabona ubuhungiro. Ijambo ryawe turijyamo tugakomezwa. Ijambo ryawe n'umutsima w'ubugingo. Ijambo ryawe niho twirukira tukabona gukomezwa mwami. Urakoze kubera uyu mwanya w'ijambo ryawe. Ndasengera mwami abadukurikiye mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Reka ijambo ryawe nyagasani ridusange mu ngo aho turi hose au nom de Jésus. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Urakoze Yesu. Hallelujah. Ndabakira mwese mu izina rya Yesu aho muri mudukurikiye. Uyu ni umwanya w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya udasanzwe buri gihe ujya uha ijambo ry'Imana umwanya ujya unifuza. Ijambo ry'Imana ni inkota niko Bibiliya ivuga. Ni inkota umuntu ashobora gutakaza ibintu byinshi agatakaza ibintu bikomeye ariko ntuzatakaza umwanya w'ijambo ry'Imana. Ntuzatakaza umwanya wo kwihererana n'Imana. Ntuzatakaza ibihe byo kumva. Bibiliya iravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva amagambo ya Kristo. Ijambo ry'Imana rirema kwizera mu buzima bwacu. Ijambo ry'Imana ni wo mutsima utubeshaho tukiri hano ku isi. Ijambo ry'Imana nabyita inkoni yongera kugutsindagiza muri uru rugendo. Ntukahuge ku buryo ijambo ry'Imana uri burira umwanya. Now ushobora gusharinga iyi link ku bantu hirya no hino kugira ngo bakomeze bamenye ko tugiye online, tugiye kugira umwanya wo gusenga. Abantu benshi bari mu ngo aya masaha, so komeza usharinge iyi link. Ndimo ndabikwibutsa kugira ngo uhwituriye hirya no hino bari bafite umwanya kugira ngo tubone umwanya wo gusengera hamwe. Birakora kandi nta distance ibi hari mu mwuka. Ushobora gusharinga link, urayisharinga message. Buriya ujye usharinga abantu ma message. Numenya hano Imana izatabarira umuntu, numenya hano Imana izakomereza umuntu. Umwami Yesu rero abane namwe mumaze kujoininga. Reka tujye mu ijambo ry'Imana. Natewe inkunga cyane uyu munsi maze gusenga. Imana ivugana nanjye amagambo akomeye numva shaka ko tuvugana. Yubatse ubuzima bwanjye, yubatse umutima wanjye. Iyi Imana iri muri control. Iyo iyoboye ifashe volant ntihagire ikintu kizagutinyisha na kimwe. Ifashe volant ujye umenya kuri safe. Imodoka urimo nubona Uwiteka yafashe volant nubona umwami w'abami yacaye kuri volant, jya urwana kugira ngo ntihagire umukura kuri volant. Ntihazagire umukura kuri volant y'urugo rwawe. Ntihazagire umukura kuri volant ku bana bawe. Ujye uhora umubwira ngo mwami abana banjye ndabaguhaye. Ntuzemere ko ubukumi bwawe ava kuri volant. Ubwo bukumi busoza nabi. Ntuzatume n'umunsi n'umwe
hari ukura Uwiteka kuri vola mu kazi kawe. Ntuzagera ahantu wumva ko wamukuraho ukimika ibindi. Kariya kazi niwe akaguhaye, ibyo ukora niwe abiguhaye, ubuzima bwawe nubwe. Ntugatume hari igisunika Yesu akava kuri vola. Uyu munsi yaneye inguka cyane. Nshaka ko nawe dusharing iryo jambo, hanyuma umfashe ubumbura ibyanditswe mu Kuva. Ndabizi kuri buhabwa umugisha. Igitabo cyo Kuva ibice 2. Hano hari amagambo y'Imana akomeye cyane, hari ijambo ry'Imana rikomeye. Kuva ibice 2 ni inkuru ivuga kuri Yesu, kuri Mose aravuka, niko titre ivuga, ngo umukobwa wa Farao aramurera. Oh haleluya. Ndagusaba umfashe dusome mu Kuva ibice 2 guhera ku murongo wa mbere. Imana yanganije amagambo antera inkunga cyane. Ndumva hari tuzakomeza na nyuma yaho, ariko ndabizi kuri buhabwe uri buterwe inkunga cyane. Natewe inkunga cyane bikomeye. Umugambi w'Imana uruta ibyo ucamo. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe urakomeye urusha ibyo ucamo byose. Iri jambo riramutse rimanutse mu mutima wawe, rikajya mu misokoro, rikajya muri âme, muri soul, mu bugingo bwawe, rigafata umubiri wawe, nta kintu munsi y'isi y'ijuru hano ku isi cyagutinyisha. Wajya uririmba nk'aho muririmbyi, nta ntambara yantera ubwoba. Ujya munyumvira ndirimbo, uriya yari yavuze amagambo akomeye ngo nta ntambara yamutera ubwoba. Wagira ngo ni indirimbo ya morale yaririmbaga, ariko ayo magambo azava muri morale ahinduke realite. Nta kintu cyagutera ubwoba, kuko umugambi w'Imana urakomeye mu buzima bwawe. Umugambi w'Imana, Jesus. Uyu munsi nasobanukiwe umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu. Ariya magambo Yobu yavuze, aravuga ngo ntakibasha kurogoya umugambi wawe, ntakibasha. Buriya yarahagaze ku ijambo rikomeye cyane ku buzima bwe. Dore ibintu yaciyemo, dore ibintu yahondanye nabyo, dore ibintu n'umugore wagera ubwo amubwira ati what, nturi uwa mbere kuba uhuye n'ibibazo by'urugo, umugore wawe cyangwa umugabo wawe ntabyumve kimwe nawe, nturi uwa mbere. Ariko hari abandi bakubanjirije begamira umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Yo bati nta umugambi, n'umwe mu bantu banteye inkunga ku bijyanye n'umugambi w'Imana. Ariko uyu munsi nabisobanukiwe ciye mu ijambo ry'Imana. Umugambi w'Imana uruta ibyo ucamo. Mbabarira wowe unkurikiye uvuga aya magambo aho uri hose, vuga ngo umugambi w'Imana urusha imbaraga ibyo ndimo ndacamo. Urabibona? Yes. Ongera ubivuge. Umugambi w'Imana. Ongera. Umugambi w'Imana. Zamura ijwi. Umugambi w'Imana uruta cyane kure iyo ndwara, ayo makuru urimo urumva. Ibyo byose ni toto iyo umugambi w'Imana ufashe vola. Kubera iki? Urimo urabicamo bikubabaza, bikujomba, ejo bizahinduka esikariye uzazamukiraho wamamariza isi umugambi w'Imana. Haleluya. Fasha dusome ijambo ry'Imana. Turi mu Kuva ibice 2 umurongo wa mbere. Umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Uwo mugore asama inda abyara umuhungu. Maze abonye ko ari umwana mwiza, amuhisha amezi 3. Amuhisha amezi angahe? 3. Ananiwe guhora amuhisha, amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi, agasiga ibumba n'ubushishi, ashyiramo uwo mwana, agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi.
ku nkombe y'uruzi aho uhatinde cyane. Afata umwana araboha agaki, bakisa agaki akato gapfundikiye mu ntamyi, akubitamo baby agashyira mu mazi ku nkombe y'uruzi arasunika. 4, mushiki we aramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi. Umukobwa w'umwami amanuwe no kwiyuhagira. Abajabe bagendagenda ku nkombe y'uruzi. Of course babanje gukora security ku ruzi kugira ngo umwana w'umwami agire gute yiyuhagire. Babona akato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana. Agapfunduye abonamo uwo umwana ararira. Aramubabarira ati uyu ni umwana w'Abaheburayo. Mushiki we abaza umukobwa wa Farawo ati sinajya se kukuzanira umurera wo mu Baheburayo kazi ngo amukurerere? Umukobwa wa Farawo aramusubiza ati nuko genda umunzanire. Umukobwa aragenda ahamagara nyina. Haleluya! Nyina w'uwo mwana. Umukobwa wa Farawo aramubwira ati jyana uyu mwana umunderere nzaguhemba. Uwo mugore ajyana uwo mwana aramurera. 10, umwana arakura amushyira umukobwa wa Farawo, ahinduka umwana we, amwita Mose. Ati nuko namukuye mu mazi, amwita Mose. Ndifuza ko uze kumfasha umusomyi wa Bibiliya, uze guhera ku gice cya mbere, biraza gufasha kumva story. Uraza guhura n'inkuru z'uburyo butatu. Inkuru ya mbere uri buhure nayo na kababaro gakomeye. Bibiliya ivuga hano mu bice cya mbere guhera ku murongo wa 8 ukuntu Bibiliya ukuntu ijambo ry'Imana ritwereka Abaheburayo bahuye n'uburetwa bukomeye cyane mu gihugu cya Egiputa. Uburetwa mvuze bukomeye, batakira Imana yo mu ijuru, baratakamba, baraboroga bati Imana twibuke, ibuka ibyo wabwiye ba data basogokuru, ibuka ibyo wabwiye Abrahamu, wamusezeranyije ko uzagira gute, uzaturokora, uzatukura mu buretwa. Ibuka amasezerano, baraboroga. Bibiliya iravuga ngo Imana yumva gutaka ku bwoko bwayo. Imana yibuka isezerano, yibuka promise, yibuka promise. Imana biyikoraho, yibuka icyo yasezeranyije Abrahamu. Bibiliya muraza gusoma mu gice cya mbere nanone ku murongo wa 8 ngo nuko muri Egiputa hima undi mwami utigeze kumenya Yosefu. Abwira abantu be ati dore Abisirayeli bahindutse ubwoko buturusha ubwinshi. Aho niho intambara zahereye. Ati nimukora uko mushoboye. Now yaje umwami gutanga itegeko, aravuga ngo buru kugira ngo tubagabanye bamaze kuba benshi, tugabanye umubare w'Abaheburayo, buruko umugore atwite agiye kubyara, make sure nimujya kubabyaza, nibabyara umwana w'umuhungu hotora, ariko nibabyara akana k'agakobwa mukareke. Urumva icyo ashatse gukora? Mbega mu myaka iri imbere bazasanga ari abakobwa gusa, bakomeze nyine bororoka ari abakobwa baraho, batazashaka, batazige, kuko nta mugabo uzaba uhari. Mu myaka yarabaraga imyaka imbere agasanga nibakomeza kwica abana b'abahungu buri uko kavutse gapfa. Yabwiye abaganga, arababwira ngo ababyaza nimujya kubyaza mukabyaza mukabona n'agahungu, aho hotora. Umva ubwo bugome, hotora. Niba ari agakobwa kareke kagende, niba ari agahungu hotora, niba ari agakobwa mama we agende, niba ari agahungu hotora.
muribuka ko Bibiliya ivuga ku gice cya mbere umurongo wa 15 ngo hari hababyaza b'abaheburayokazi, umwe yitwaga Shifra, mwarahasomye, ngundi yitwaga Puwa. Ngo umwami wa Egiputa arababwira ati nimubabyaza mukabona bicaye ku ntebe babyariraho, nihavuka umuhungu mumureke, umuhungu mumwice, umukobwa mumureke. Uyu Shifra na Puwa banze kubikora. Kubera iki? Ngo umuheburayokazi yajyaga kubyara, yaba akimara kubyara, ngo baba bakiri muri ayo ngo akabamaze kubyara bakabura uko bahotora umwana. Now, inkuru ikwira ahantu hose, iramenyekana, abaheburayokazi barabimenya, bamenya ko byanga bikunda turashize, inkuru ziragenda. Nawe dore ukuntu inkuru zigenda cyane, imbi buriya ziriruka, inkuru mbiriruka. Inkuru yarayigiye, itegeko urumva ryavuye ku buyobozi bukuru. Nawe urabibona muri iyi minsi batubwiye ngo kugira ngo mwirinde virus mugume mu ngo, n'utafite WhatsApp yarayabimenye. Inkuru zivuye ku buyobozi buriya zimenyekana vuba, amakuru buriya aramenyekana cyane cyane iyo arimo ikintu kirimo ubona kidasanzwe, amakuru arihuta. Now tekereza rero, umwami yavuze ko buri mugore wese uzabyara umuhungu, no life, ica, hotora, maraho. Oh Jesus, ndimo ndavuga ku mugambi w'Imana uruta imbaraga, uruta ubukuru ibyo uri muracamo. Uturi muracamo hari isezerano tugiye gusanga ryakuvuzweho utaraba urusoro mu nda ya mama wawe. Ntabwo uri accident, nturi impanuka ku isi. Ayo magambo wumvise ngo twakubyaye uri ikinyandaro, no, bo kuri bo waje uri ikinyandaro batabipanze, ariko ku Mana ntabwo wari ikinyandaro. Hari umugambi watumye urenza amezi 2 muri iriya nda ya mama wawe, izindi zivamo. Uzi abana bavuyemo uri mu nda wowe, uzi abana babaye avorté bavuyemo wowe umva ufatayo utisimvayo, atatu ararenga, wamvugiye ngo Imana, ariko haleluya, ameza nararenga. Umugambi w'Imana ukuriho, ibishaka kugukurayo biranga, atanura yageza. Sexe yawe barayibona cyangwa ntibayibona, biterwa naho wavukiye, niba baragucishije mu cyuma simbizi. 7, 8, umva uraza, waje umeze uko, uraza uraka baby, ntabwo wishwe n'umusonga, ntiwishwe na bya birwara ngo bronchite nuko wavukiye se hano bagushyize mu myenda ishyushye cyane, bamwe ntibayibonye, ariko umugambi w'Imana warukuriho. Haleluya. Umva, ndashaka kukubwira ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe igihe kirageze ngo usohore. Listen to me. Igihe kirageze, Satani yabishaka atabishaka, 2020 umugambi wakuzanye ku isi, uratasatarabo, umugambi watumye Imana ikurinda ya myaka yayindi. Uribuka cyagihe, uribuka wowe usimbuka imirambuka, uribuka, dore ubuhamya, urubuhamya, amateka yacu arakwereka. Ntabwo ari ko uri special, no, ahubwo hari ikintu kiremereye cyari ku buzima bwawe. Kuva uyu munsi utangira ukireklama icyakuzanye kuri isi. Oh, haleluya. Umugambi w'Imana. Yobu we, mbega ngo inka zirashira. Yobu we, mbega ngo abana bagushira imbere. Yobu we, yarakanuye abona imirambo 10, abana be bose, ibikobwa 3 n'ibihungu biryamye. Yobu afata mu mutwe ati ndapfuye noneho, ariko aravuga ngo yo ntakibasha kurogoya umugambi wawe Mana, urakomeye. Haleluya. Ntakibasha kurogoya umugambi w'Uwiteka.
Yobu baraza bati na za nka zirashize na byatari ku mugambi w'Imana. Madamu nawe araza ati iyo byakomeye no mu rugo wawe bigeraho, kandi iyo byageze mu rugo biba byazambye buriya, ariko ndavuga umugambi w'Imana. Jesus, inshuti za Yobu zimara 7 zitavuga ngo zitangaye ibyabaye kuri Yobu, zigiye kuvuga zivuga amagambo y'ibicantege. Tekereza umugore aravuga ibicantege, inshuti ze magara zaje kubabarana nawe, zaje kumuba hafi, kumbe zizanye inkuru y'incamugongo, ariko Yobu yegamiye umugambi w'Imana, umugambi w'Imana gusa. Dukomeze dusubire ku nkuru yacu. Inkuru iratangwa, turimo kuva ibice 2 Mose avuka. Farao atanga announcements, aravuga ngo nta mwana w'umuhungu uzongera kuvuka w'umuheburayo. Batubanye ubwoko bukomeye, babaye benshi, bakabije, let them die, bapfe. Hasigara abakobwa bazakomeze bakora imirimo, nta mugabo babamo, nta musore ukibabamo. Abahari bazagira igihe bapfe, ariko impinja barekeraho kuvuka. Ndashaka tujyane noneho tugeze kuri uyu mukobwa wa Lewi, Bibiliya itatubwiye izina rye, nyina wa Mose. Batanze itegeko atwite. Batanze itegeko atwite, rimuguye mu matwi. Abagore batwite bose barahamagarana. Wabyumvise? Ese byakugezeho? Wumvise ko noneho itegeko ryamaze gusinywa? Turapfuye buriya barira bararize, abakuramo imyenda barayikuramo, abasara barasara. Ndashaka wumve pressure abagore batwite baciyemo. Reka tureke kuvuga bose, ubwo ni ukuvuga ngo hari bamwe bahise bavuga ati reka nyikuremo ubu ngubu. Bamwe baravorta. Hari abahise bavuga ati jewe ifite iminsi 5 nibwo ngitwita, icyumweru kimwe, ibyumweru 2 vamo nkuriramo shwi, sinshaka bataza. Buriya ntihabuza bazikuyemo, ntihabuza akavuyo kabaye igihugu. Abantu abaheburayo bakora ku minwa bati turapfuye turashize. Abagabo barahamagara, yajya guhaha bati yo dore uyu mugore aratwite, ubusezi by'umwami yavuze. Umwami yavuze shangwa abahungu babahotore, bazajya ujya bakanigira mu maso yawe. Yo ahaci uratwite. Imana Jesus katalaba shetele mandosh kataya. Let's katalimondosh katalaba shetele mashkaya bash. Thank you Jesus, thank you Jesus. Twakomeje pressure, niho ndavuga kuri pressure.
pressure yari ikomeye kuri aba bagore. Pressure, ndimo ndavuga kuri pressure. Pressure yari ikomereye uyu mugore. Itegeko ryatanzwe ryamugezeho, ahaciye hose, ahakatiye, ahanyuze, nta kindi bavuga, aratwite. Murabizi abagore bavuga ko iyo utwite ibyo ucamo byose byafekta umwana ubundi, kandi umuntu buriya abagore Imana igiduha umugisha. Haleluya. Iyo utwite ibyinshi, ibintu byose ucamo, iyo wishimye, iyo ubabaye, umwana aba affected. Now uyu mugore rero agomba kuba umwana we yarabaye affected cyane kuko yarahangayitse. Pressure, ndimo ndavuga kuri pressure yari iri hanze. Ariko iyo umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe, iyo umugambi w'Imana wibutse ko hari yabanye nawe, ugakurura, hari ukuntu wongera ukisuganya, ukavuga ngo uko biri kose Yesu arankunda. Haleluya. Uko biri kose aragukunda. Now, pressure, iyo mvuga pressure nabuze ijambo mbishyiramo mu Kinyarwanda, ni igitutu cyiza kigusanga, cyaba giciye mu magambo, cyaba giciye mu bitekerezo, cyane cyane mu bitekerezo, akenshi gica no mu nzozi zikakomeza zigaruka kavuga uti ndapfuye. Umuntu akagenda yumva ko arangije ubwoba, ukagenda n'ubwoba kubera igitutu, iyo pression, iyo pressure irimo irava hirya no hino. Pressure ni ikintu umwanzi akenshi akoresha kugira ngo atume wavorta. Kwavorta urabyumva, atume ukuramo inda y'isezerano ry'Imana, atume ukuramo vision, atume amasezerano yakuramo, atume ntushobora kumva abantu umwanzi yashyizeho igitutu bigatuma bava mu masezerano. Akumva ararambiwe gutegereza Imana ngo ashake neza, akumva ararambiwe Imana aho wavugiye umugabo amasezerano ukadasohora. Ubu turi muri 20 ukananirwa warugeze neza aho aza. Tekereza Yosefu, igitutu cyari kimuriho muri prison. Iyo ananirwa ho gato, uzi kwicara muri prison utazi ngo ndatabarwa mu gitondo cyangwa nimugoroba, hagisigaye iminota 5 kugira ngo Yosefu atabarwe. 5 minutes kugira ngo Yosefu atabarwe. 5 minutes ntabyo yarazi. Agomba kubona yari marivovota. Hasigaye 3 minutes yari vovota. Hasigaye 2 ayiwe ntiyarabizi. Hasigaye umunota, hasigaye segonda ngo prison bakingure, ntiyarabizi. None se wowe uzute umwanya usigaye kugira ngo usubizwe? Uzute iminota isigaye kugira ngo uburoko wari urimo bukinguke usohoke ujya kwicara ku ntebe y'isezerano? Haleluya. Uzute, reka nkubaze, ngaho mbarira, fata calculatrice umbarire, bara amasegonda asigaye kugira ngo utabara. Ntabyo uzi. Umwanzi kandi afite inararibonye kudufatira ku munwa w'amasezerano. Iyo rugikubita hari ukuntu atuma ukomera. Yabona neza ugeze hano ku munwa neza, birarangiye asigaye umunota winjire ku ntebe yawe wasezeranijwe n'Imana. Ati ukabivamo. Ifatire kiriya ifatire, icira inzira. Ngaho ni wowe pressure, pression. Yirinde. Mama wa Mose yari pregnant. Pressure iraza. Abakuramo amada bayakuramo, ababivaho babivaho. Yanga kubivamo, yanga kubireka. Arakomeza, afata akana ke, arakabwira ati courage. Uzi icyamushobozaga? Uzi icyamushoboje? Ni umugambi w'Imana yari ifite ku buzima bwe, kubyara uzacungura ubwoko bwe. Uzi icyo twite, icyo Imana yagushyizemo, uzi kigiye gucungura bangana iki? Iyo mpano ikurimo, uzi zacungura abantu bangana gute?
ubutumwa Imana yagushyizemo uzi buzagera ku bantu bangana gute. Uyu munsi ndatangara, I mean no kuri giyewe ndatangara iyo numvise umuntu avuga ngo mama Julienne uradufasha, ndika I tell you uko nukuri uwambera umuhamya n'umutware wanjye. Kubera iki? Ndi mu bantu ntabwo nari nzi ko nshobora kugira ijambo mvuga uko nukuri kuvuye umutima wanjye ngo ufashe umuntu. Indese jewe icyo kintu nta muntu Satani atakizanaho. Ntushobora kubara ishuri umutware wanjye yambwiraga ngo urabwiriza, nkamurezona nkambwira no ndavuga muri eglise yacu, nkambwira ni oyaye urabona simbura impamvu. Najya ku ruhande nkabwira Imana nturabizi nawe jewe nzaramya Imana, ndi muri groupe ya worship team, tuzaranya duhimbaza, wampaye kuririmba. Icyo kintu numva nakora, ibi yarimo arampatira si ibyanjye. Ibyo ufite ntuzo bizafasha. Wikuramo inda y'umwuka, wikuramo amasezerano y'Imana kuko ntabwo yazi. Don't give up on yourself. Umugore uyu mukobwa wa Lewi Imana imumugisha, yanga barapanika abandi bati tuzivanemo, kandi umenye igihe cyabo nta ecography ngo basi yagiye acamo baramubwira ngo twita umuhungu cyangwa umukobwa. No, wamenyaga icyo uri bubyare ari uko ubyaye. Can you imagine? Umukobwa wa Lewi aravuga ati I don't care, ntawe nkuyemo, nzamubyara, yaba umuhungu nzamuhagararaho, imfura yanjye ntayo nkuramo. Iyo utsimbaraye Satani arakurika. Umuntu umwe yaravuze ngo if you don't give up on yourself, the devil will give up on you. Niwanga gucika intege, Satani azacika intege ku bwawe akurekure. Don't give up. Komeza ugende, haracyari ibirometero, ntuzi ngo hasigaye bingahe. Umukobwa wa Lewi aravuga ati tugende, 6 tugende. Itegeko baritanze ngo umuhungu arapfa, yaba umuhungu baby you will not die. Arakomeza, icyamu gakomeza ukiterera inkunga mu mwami. Hallelujah. Icyamu gakomeza. 8 ajyamo, waba umukobwa simbizi, ariko agomba kuba amezi 9 yegereje yaratangiye gusenga. Noneho ati Witeka, aho kugira ngo bazanyicira umwana mu maso, ndagusabye basaba umukobwa. Abo umukobwa abiki? Abo umukobwa Uwiteka, aho kugira ngo banyicire umwana mu maso, aho kugira ngo nzabyara umuhungu wanjye cyangwa Mana ntazaba umuhungu. Oh my God, afashe amasengesho. Niko narimo ndamedita ijambo ry'Imana. Erega iyo usoma ijambo ry'Imana jya winjira mu muzi, nicyo kumedita bigufasha. Uhita wishyira muri situation y'umuntu. Nuko jyewe ijambo ry'Imana rimfasha. Nahise mbona abagore bapanika bagatangira gusenga, ariko uzi kubyara nyuma y'amezi 9 n'umuruho muzi bagore mwe n'ibintu uzi ducamo, trimestre zikarangira, wajya ku baby yaza wagira ngo uragiye gukikira bagahita bahotora. Buri mubyeyi buri aravuga atoya Mana basaba umukobwa n'umukobwa n'umwana, aho kugira ngo nzababare azabo. Umugore arasenga, atangiye amasengesho, azaba umukobwa. Agiye gutungurwa. Umva, akenshi urasenga ntusubizwe. Yatunguwe nuko ku mezi 9 ijisho ryabaga riri hariya, bati urabyaye, akana kati yiruka ajya kureba kuri sexe, arebe ko yasubijwe, arebe ko yabyaye agakobwa. Agiye kureba asanga ni gahungu, a boy, a baby boy. Wavuze ngo hallelujah. Hari igihe usenga ukamara igihe usenga, Mana undinda akakababaro, Mana yiwewewewe. Abo umukobwa wajya kureba ugasanga ni umuhungu.
aho rero niho tuvugira waranyibagiwe mana ko nasenze warantaye nakoze iki none se ko ariko ntasenze koko erega n'uyu mwana wa Lewi ntiyarazi icyabyaye ntiyarazi ikimuvuyemo icyo ari cyo ntiyarazi ko hari abandi bantu barize kumurusha akaba abyaye igisubizo cyabo. Haleluya, lakotele bashkaya. Icyama nitukihutire kwivovota. Ndimo ndavuga ku mugambi w'Imana. Uyu mukobwa wa Lewi wabyaye Mose ntiyarazi ko abyaye umucunguzi. Hari ubwoko bw'Abaheburayo bumaze igihe burira buboroga butakambira Imana ngo duhaze uburetwa. Imana nayiti nkabyara umucunguzi. Ntabwo yarazi ko abyaye umucunguzi. We yari mu masengesho nzabyara umukobwa. A baby girl, une fille Seigneur, une fille Seigneur. Sinzi ibyo uri murasengera, sinzi ibyo ushaka Imana ihindura, ariko hari igihe ntabwo igendera kuri pressure yacu, hari igihe itabihindura kuko izi kugiye kubyara igisubizo gikomeye cy'umuryango wawe. Icyo ugiye kubyara kirakomeye kurusha ibyo Farawo yavuze. Ibyo Farawo arimo aragutesha umutwe ntabwo biruta uburemere icyo yakugambiriyeho, ukaba ugiye kubyara Mose uzazira igihe aje afite ikimuzanye. Yo, wavuze ngo haleluya, wavuze ngo haleluya, ariko wavuze ngo haleluya. Iri jambo ryanyubatse cyane, ndasenga ngo rikubake. Hari igihe dutakambira Imana, hari igihe dusakuza Mana ndashaka kaba gakobwa, aho kugira ngo bagahotorere mu maso yanjye ugashyiraho presha n'ubwoba. Wivanga amasengesho n'ubwoba, banza ubaze Imana ngo ese ubundi umugambi wawe nuwuhe. Utarasunika ibigambo byinshi mu gusenga, jya ubanza utuze imbere y'umuremyi wawe. Banza umenye icyamuye umukobwa iyo aza kuba yaramenye uwabyaye, iyo aza kumenya, iyo aza kubona muri future akabona ubwoko bw'Imana bwambuka inyanja itukura bukira uburetwa, ntabwo aba yarasenze ngo abe umukobwa. Umugambi w'Imana ndasenga ngo urusha imbaraga ayo masengesho urimo urasenga mu gihe urimo uracamo. Wishaka inzira y'ubusamo. Iyo bigeze aha umuntu ashaka inzira y'ubusamo, ngiye kwicira inzira. Nshuti, wikwicira inzira, uraza kwicira inzira ukubitane n'ibintu utazashobora kwivanamo. Banza ubaze abiciriye inzira mbere yawe byagenze gute. Ese uricira inzira kubera ko Uwiteka atakiri Imana? Ese urashaka kwicira inzira kubera ko Imana twese bitubaho. Iya de situation, hari situation ugeramo ukumva ko Imana yamaze kugutera umugongo. Bibaho. Uyu mudamu mama wa Mose nawe yabiciyemo. Abona ageze ku mezi 9 ati mon Dieu, nakubwiye ko nshaka umukobwa kugira ngo bamunyicire mu maso. Agiye kubona abona n'agahungu kararira, baramureba, ariko nta muforomokazi washoboye kuzamura ukuboko ngo ahotore Mose. Kubera iki? Umugambi w'Imana ku buzima bwa Mose warushaga ubukuru, warushaga imbaraga itegeko rya Farawo. Reka mvugane n'itegeko rya Farawo ku buzima bwawe. Reka mbwire ibyo Farawo yavuze ku bana bawe ngo binanirwe mu izina rya Yesu. Reka mbwire ibyo Farawo yavuze gutera ubwoba, akubwira ku rugo rwawe, akubwira ku bana, akubwira ku gihugu cyawe, akubwira mu kazi kawe, akubwira kuri sante yawe. Uracanye urupapuro ngo urabona ngo hari utubyimba ufite aha. Farawo arimo arakutesha umutwe. Hari Imana yavuze Farawo atarahaguruka. Hari umugambi w'Imana urusha uburemere ibyo Farawo arimo arabwejagura. Mubwire ngo bwejurasiyo stop. Menya kubwira Farawo ngo ceceka, urahotora icyo nabyaye. Umva, bamwe ntabwo turi bwemere ko ibitangaza byacu bihotorwa na Farawo. Anga vuga ngo no, igitangaza
igitangaza cyanjye ntabwo Farawo azagihotora. Nta muforomokazi Farawo yohereje uzampotorera urubyaro, uzampotorera urugo. Mubwira ngo Satani warakererewe, ko wananiwe kumpotora mfite 5, ko wananiwe kumpotora muri jenoside, ese ko wananiwe kumpotora cyagihe nkiri umusinzi, ko wananiwe kumpotora cyagihe, you are too late, waratinze, ubu ntushobora kumpotora. Umugambi w'Imana urarusha itegeko Farawo watanze mu izina rya Yesu. Ndavugana n'itegeko Farawo yatanze ku buzima bw'abana bawe. Ndabwira itegeko Farawo yatanze ngo mugiye gupfa ngo mwishwe n'iki, Kelvilus. Umugambi w'Imana ku buzima katalasa. Umugambi w'Imana kuri abo bana bawe urakomeye. Wikwemera ko Farawo ayo magambo yabavuzeho abayukuri, yabahotoye bakivuka, abahotorera mu nda ngo bavutse, urabona ngo umwana wawe ngo ntiziriwe nsinga, ngo azakura ameze gutya. Ibyo twabiciyemo kandi twabwiye Farawo ngo amategeko yawe turayazi, kuri kiganza ku bacu, out, va mu nzira. Ntukemere amategeko Farawo atanga. Nawe ufite akanwa, tanga iryawe kuko umwami Imana ari kumwe nawe. Tanga itegeko. Bibiri ivuga gute? La teshkata iravuga ngo akanwa k'umukiranutsi gakora iki? Imbaraga z'urupfu n'ubuzima ziri ku munwa wawe. Urimo wiceceka. Pourquoi? Kuki ucecekeshwa n'imibere? Kuki ushyira ukuboko? Fire. Nanivuze ngo fire, umuriro, twika. Ngo Farawo yatanze itegeko bampotorera igitangaza, my firstborn Mose, uje gucungura ubwoko bw'Imana, uje gukura abantu mu buretwa. Uyu mukobwa wa Lewi yagiye kubyara, ijuru riraho riselebra, abamarayika bahagaze, Mose, come on, Moses, come on. None uri murarira ahinduka umukobwa. Hari amasengesho atazasubizwa. Bibiri avuga ngo murasenga ntimuhabwe kuko musenga nabi. Iyo usenze nabi ntabwo bivcamo, ibitarasubizwa bigiye kuguca intege, ahubwo ciye umwuka. Ongera ubaza Imana uti kuki bino bitasubijwe? Ese ibiko bitinze gusubizwa uraza kumenya ukuri. Yarivugiye muri Amosi ngo nta kizaba ku bana banjye ntabanje kubibira ibanga, ntabanje kubabwira. Ngo Farawo yavuze ngo muhotore. Uhotore iki? Igitangaza cyanjye. Reka mbabwire, bamwe Satani yamaze kubahotorera mariage muri divorce deja. None arashaka no gufata. Iyo amaze kubona ko yahotoye kimwe, arashaka kwiyongeza ahotore, akomeza nige, akomeza yohereza abaforomoka b'abadayimoni banige urugo rwawe, baniga abana, noneho baranize, ahita ashaka kwiyongeza. Ndagusaba uhagurukana ibakwe, ndagusaba uhagurukana uburakari, ndagusaba uhagurukana ijambo ry'umucunguzi, ndagusaba uhaguruke mama, hagurukana intwaro zawe, tegeka ikigomba kuba iwawe. Ndumva amavuta y'Imana menshi, ntabwo uri kure, nta distance ihari. Ndimo ndavuguruza Farawo itegeko yatanze ku buzima bwawe. Sinzi itegeko yatanze, umfashije warivuga. Sindizi, ariko aka kanya itegeko yatanze kuri urwo akotale mashka yatanze ku bana bawe, itegeko yatanze kuri sante yawe, my God, itegeko yatanze mu kazi kawe, ku mufuka wawe, ibyo byose iwanyu mu rugo, ku babyeyi bawe. Fire. Ndategeka iryo tegeko kubura imbaraga mu izina rya Yesu. Iryo tegeko rizibye, rivume. Nari mvuze ngo ufite umunwa ushobora kurivuma, vuma. Ninde wakubwiye ngo hari uvuma abo Imana itavumye? Uremera umuvumo wa Farawo gute?
araguhotorera umugisha. Umwana ni umugisha, ni umwandu duhabwa n'Uwiteka. Arahotora urubyaro rwawe, ajate aja komoka he, aja turuka kwandi. Urarara mu marira hejuru y'itegeko Farawo yatanze. Urararukanuye, uribaza ko abana bawe baziga, uribaza uko bizagenda, umugabo azaza ryari. Mon Dieu Seigneur, Mana niki cyantwariye umugore, ese umugore wanjye yabaye iki? Mon Dieu, ese uba amaherezo nzongera nshake nsinzongera? My dear, yo Mana ibi bibyimba, Mana umva aba bana banje, Mana dore ukuntu, Mana ubu koko wamaye abana. Soma ibyanditswe. Abana ni gift, ni umwandu uva ku Uwiteka. Ntabwo Imana itanga igupfunyikira amazi, ntabwo igupfunyikira amazi, igupfunyikira abana batafite ubwenge mu ishuri bagerayo mba nta kintu bazi. Niwe uza bakubwira ngo ariko umwana wawe umwigishe cyane, umwana isezerano rivuga gute? Rivuga gute? Rivuga gute? Bazaba umutwe, ntibazaba iki? Ntibazaba umurizo. Ntabwo iwawe habarizwa imirizo, habarizwa imitwe. I tell you, umutwe. Mu bahanga, mu bajeni hagomba kuba ari abana bawe. I tell you, iryo ni isezerano ryawe. Wikwemera ibyo bitegeko Farawo yaje apfundika. Ngo urabona umwana wawe ngo insinga ze ntabwo zuzuye, ngo urabona ngo ingwara iyo symptome ye ngo ifata gutya. Urabona niyo maraporo nayo nicaranye nanjye. I tell you, urabyanga kumugaragaro. Ntabwo wabuza abantu kuvuga, ntiwabuza raporo kuba bayiguhaye. Narayifashe ndayigenda ndayireba, ariko bwira Farawo uti subirana amategeko yawe, toka twara. Kandi ntugire ngo umunsi umubwiye ngo twara nibwo ahita twara, ahubwo ashobora guhita azana noneho n'ibirenze. Hahirwa abadacogora mu kwizera. Anga gucogora mu kwizera. N'iryo jambo, n'iryo sengesho Yesu yasengeye Simoni. Satani yagize gute? Yagusabye ngo akugosore nk'amasaka, ariko ntiyasenze ngo nasenze ngo umugore wawe wabyare mu rugo. Ntiyavuye ngo ndagusengeye kugira ngo kwizera kwawe kutagira gute? Kudacogora. Nubona watewe, ujye umenya ngo kwizera kwawe ntikugomba gucogora. Imana iha umugisha mama wa Mose. Yarakabyaye agahinja kati mwe mwijuru bati umucunguzi w'Abisirayeli araje, w'Abaheburayo ngo nawe atayiwe ko navuze se ngo ndashaka umukobwa. Ariko wumve ukuntu akenshi duhabanya ibyo dusenga dushaka n'ibyo Imana igize gute? Yifuza, ishaka. Now ndashaka nkwereke ko akenshi uri connecte, nkuko connecta telefone yawe ku mashanyarazi, uri connecte ku Imana yakuvuzeho. Imana yari yaravuze ko Mose azaza agacungura ubwoko bwayo. Umwana wari we ntiyarabizi. Mama arimo arasenga ibyo atazi, arimo aragira ubwoba bw'ubusa, ntazi ko ari mu isezerano. My dear, uri connecte kuri promesse y'Imana, uri connecte ku Imana yakuvuzeho. Don't fear, witinya, wicogora. Imana yavuze kirusha imbaraga. Umugambi w'Imana uruta imbaraga ibyo urimo uracamo. Now icya kabiri, amaze kumubyara, ndashaka tujyane. Bibiliya iravuga ngo akabebi ka Mose kaba gacitse, abaforomokazi ntibagahotora. Agomba kuba yaragiye celebra. Oh my God, you are so good. Hallelujah. Ubwo aratwaye baby mu rugo, arimo arashima, ari kumwe n'umugabo we, barimo barashima, barimo baracelebra. Urababona nawe bagenda, uzi ko umwana wanjye adapfuye, ntabwo bamuhotoye, ariko itegeko riracyari. Itegeko riracyagize gute? Riracyari. Ariko nubwo rihari, urwa mbere urarusimbutse. Ararusimbutse, atahanye baby. Baragiye.
baragiye. Bibiliya yavuze ngo yamaze amezi 3, 3 good months, 3 mois, amezi 3, 1, 2, 3. Aba mama mwabyaye murabizi, ayo niyo mezi uruhinja ruba rurwaye icyo mu nda, ruba rurira, nta joro nta manywa, baby abarira, nawe uba udakomeye umugongo. Umugore aca muri stress ya 3 mois. Ku gasozi kose barabizi, baramubonye ko atwite, bose bafite amatsiko yo kumenya ni hungu cyangwa ni koga. Iyo yonyine yari indi stress. Amara 3 mois ahishe baby, ahishe baby, ahishe baby, aramuhisha. Yajya kurira akabwira abantu mufunga amadirishya, batumva urusaku rw'uruhinja we, bakaza kureba umuhungu wanjye bakamwica. Arakinga, kingirana agahinja karonka, azi ngo icyo afite kirasanzwe. Ntiyarazi ko ari maronsa umucunguzi w'Abaheburayo. Ntiyarazi. My dear, iryo yerekwa ufite mu biganza byawe ntuzi icyo rizakora isi. Izo nzozi uhora urota, ukabona uvuga ubutumwa, ukabona usenga, usengera isi, ntuzi ayo masengesho yawe icyo azazanira igihugu cyawe n'isi yawe. Ntuzi ibyo ufite mu kuboko, ntabwo uzi igitangazo ufite icyo kizazana. Abo bana uri murarera buri munsi ukabaha yawurute, ukabaha umugati, ntuzi icyo bazabejo. N'abatubyaye ntibari bazi icyo tuzaba. Ntuzi icyo azabejo, n'abakubyaye ntibari bazi icyo uzaba. Umva, ntuzi abo bantu uri murarera baribo. Rero ntangazwa na Farawo, apfa kubona igitangaza cyawe nawe akagihagurukira. Iyo Satani Farawo abonye igitangaza mu biganza byawe, ahagurutsa bene wabo bakaguhiga. Icyampa nawe ukiga guhisha, icyampa nawe ukiga guhisha ibyo Imana gushyizemo, ubihisha usenga. Bibiliya iravuga ngo ahisha uruhinja 3 good months, amezi 3. Icyampa ukiga guhisha impano yo mu masengesho, icyampa ukiga guhisha abo bana yaguhaye ubatsindagira mu buntu bw'Imana, icyampa ukiga guhisha urwo rugo rwawe Satani ahiga buri munsi, agacepfa agacarugura agaca hariya message bakazikoherereza abandi bakavuga ukabyumva. Tia pembeni, acha waseme wa mugani, bavuge nawe igaguhisha, igaguprotege. Wibaza ngo haruzi ntawuzi imva n'ivano y'urugo rwawe, ntawuzi aho muvuye, ntawuzi aho mugana. Banaseme ayinje tu, reka bakomeze bavugire hanze, reka bakomeze, radio ziracyavuga nazo zaracecetse, reka bakomeze bavuge. Nawe uri mûr, be mature, sois mûr, menya guhisha. Bibiliya iravuze ngo umumama wa Mose yahisha uruhinja rwe kumara amezi angahe? 3. Akumva baciye ku irembo ngo yewe Mose wirira, niba yaragapfundikiraga ku munwa utarira, bakaza kureba uruhinja nabyo rwo arirwo. Ceceka nako kagacece kubanza, dore agahinja kamenya isezerano. Iga gupfundikira isezerano ry'Imana. Protège ta vie, protège ubuzima bwawe munsi y'ubuzima busenga. Iga gushyira atmosfere y'ubumana, komeza uhishe. Icyo umwanzi ahiga si ikindi, si wowe, arahiga Mose wawe. Ari nyuma ya Mose Imana yaguhaye, ari nyuma y'uwo mugisha Imana yaguhaye ngo ni ka Debora kakana, ngo urabona ari akana. Ari nyuma y'uwo mugabo buriya arafotora Satani Farawo akareba mu myaka iri imbere, ati uyu azacungura abantu tu, ati reka muhotora ataracungura. Nawe iga guhisha. Fata amezi 3 yo guhisha,
fata ibihe byo gusenga, hisha abana bawe, hisha akazi kawe, hisha sante yawe, iga guhisha ubuzima bwawe, iga guhisha amarangamutima yawe. Hari uwo ndimo ndabwira, amarangamutima yawe Satani yamaze kuyatoba, arabizi ko abakurangije. Emotion yamaze gukora muri emotions, arabizi ko uhinduka igisenzegeri, aho uciye hose uburira gusa. Ariko mana, abandi bagore, hisha amarangamutima yawe mu gusenga. Be a strong man, be a strong woman, b'umugore uhagaze, gira ikinyo ku kindi, ejo uzaba ufite ubuhamya bucungura isi. Ubwoko bw'Imana buzambuka inyanja itukura, ureba uvuga uti my son, umuhungu wanjye. Haleluya, mbega umugisha. Iga guhisha, hisha ibyawe, hisha iby'agaciro mu masengesho, hisha iby'agaciro aho inyenzi itabasha kugera. Hisha. Reba mu ijambo ry'Imana, reba ukuntu bahisha ubutunzi bw'ejo hazaza, babiba. Va ku byo wumva hanze, soma ijambo ry'Imana. Bahisha. Imana igira partner mu byawe, kora ibyo yavuze. Icyacumi, don't eat, wikirya, va ku by'abandi, soma. Reka gukora imibare ngo ntabwo binampaza, mpora mu madeni. Aramaze, banza ukureho iby'Imana, ibindi bibare nyuma. Ubu urimo uraha invitation Imana mu byawe, mu butunzi bwawe. Ejo uzaba utariho, ariko ibyo wabibye abana bawe bakomeze kugendera mu mugisha. Hagarara mu ijambo, wihagarara mu magambo. Hagarara mu ijambo. Ijambo rikemura byose, amagambo akatwangiza. Hisha ibyo Imana yaguhaye, hisha amarangamutima yawe, nari nkubwiye, hisha ibitekerezo byawe. Hari uwo ndimo ndabwira umaze igihe umwanza mutoba mu bitekerezo, hisha ibitekerezo byawe. Ndabizi ibinyugunyugu byabaye byinshi, hisha. Iyo umaze kwemerera ibitekerezo byawe kugenda, amarangamutima aragenda, ukahinduka weak, gusenga kukagenda. Hari ubabaye muri mwe, Bibiliya ivuga gutagire gute, asenge. Hari uwishimye, akora iki, aririmbe. Bibiliya yarizi ko iyo ubabaye nta kindi, irukira mu gusenga. Uyu mugore we, mama wa Farawo, amuhisha amezi 3. Akora uko ashoboye nk'umuntu, akora uko ashoboye. Umwana yarira agafata ku munwa, agafunga imiryango. Bataza kunyicira isezerano, bataza kwica icyo nabyaye, bataza kwica igitangaza. Farawo arimo arahiga, nta na rimwe atahize. Ahora higa ibyo twabyaye. Kandi wibuke ko yatangiye kubihiga bikiri mu nda. Atangira guhiga utarabibyara, akabihiga wabibyaye. Farawo ntatuza. Ariko wibuke ko umugambi w'Imana kucyo twite urusha imbaraga ibyo uri murumva n'ibyo uri muracamo. Ndagutera inkunga guhanga amaso umugambi w'Imana kurusha ibyo uri muracamo, kuko akenshi ibyo ucamo birakubwira ngo Farawo aravuze ngo abana bose b'abahungu babahotore. Umugambi w'Imana ukavuga ngo utwite uzacungura Abaheburayo. Urahitamo iki? Hanga amaso iby'Imana ikuvugaho, umugambi w'Imana. Itegeko rya Farawo acana nalo mu izina rya Yesu. Icya gatatu cyabaye, hanyuma dusenge. Umugore abonye ko amezi 3 guhisha bitagishobotse, abona byabaye too much. Umva icyo yakoze, afata baby ubwenge, afata umwana, aramufata. Bibiliya yavuze ngo aboha, bakise mu Kinyarwanda ku murongo wa 3 kuva ibice 2, ngo ananiwe guhora muhisha. Of course yakoze ibyo ashoboye,
ariko abona amezi 3 abaye too much, pressure none irarenze. Farawo yabaye Farawo, aho mubona agahungu mugahotore, bakaza bavuguza muri bya bihoni, mwese aho mubona agahungu muhotore. Akibuka ko afite Mose mu nzu, ati my God, ngo ananiwe guhora muhisha. Wowe unaniwe iki? Niki unaniwe? Twese ahantu turahagera, kumva unaniwe guhora ugira gute? Turananirwa. We are human beings. Turi abantu twambaye umubiri n'amaraso. Turananirwa kenshi. Urananirwa. Uraproteja, ugaproteja urugo rwawe, ugahisha, ugashyiraho maske, batazamenya ibiberi wawe. Ayiwe, batazamenya ibiberi wanjye, batazamenya ya mafuti ya ugahisha, wasohoka ukagenda washyizeho makiyaje. Ugahisha abantu bose ukabasekera. Ugahisha umeze utimeze neza. Wasubira mu rugo utayiwe, data we, uruhinja ndarushyira he. Wasohoka. Twese turahisha, ariko bigera igihe guhisha kukakunanira. Ngiye kukugira inama, kora ibyo mama wa Mose yakoze. Simple. Natewe inkungu uyu munsi mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana n'umutsima. Bibiliya iravuze ngo ananiwe guhora muhisha. Ndi ku murongo wa 3. Ananiwe guhora muhisha, amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi, agasiga ibumba, umubyeyi disi, n'udushishi, mbega aragataka, asiga inyuma kugira ngo amazi adasanga uruhinjamo imbere. Urumva yakoze, mujya mubona twa basket bakora bakatwita ngo twa Moise. Iyo umubyeyi yabyaye na hano turabugira bakakukuzanira muri gift. Arakaboha neza inyuma ngo asigaho ibumba kugira ngo amazi adapenetra akagasangamo akana kagahita gapfa. Urumva nubwo akajyanye aragakunda, ariko pressure yabaye too much, yananiwe guhisha, mask ayikuyeho. This is too sinyishoboye do. Ashyiramo uwo mwana muri kakana amaze kuboha, ngo aragenda agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Aragafata ajya ku nkombe, areba ahantu hari urufunzo ni bya byatsi usanga bikirimo, avuga atayiwe, aho kukajugunya hariya, reka kiri hariya mu rufunzo, hari turiya twatsi turaza gukomeza uko kano ka basket nshyizemo baby wanjye. Ibaza umwana w'amezi 3, Jesus, kumushyira ku mazi. 3 mois. Ababyeyi mwabyaye, uruhinja rw'amezi 3 ntirurakureba, ntirukuzi, ntirushobora kwinyagambura, ntirushobora kwiproteja, kaba kajyamye nyine naga baby. Arakambika neza, ashyiramo neza imyenda, agomba kuba yarabikoze arira. Nta mubyeyi wajugunya umwana we ku mazi atarira. Aramwambika, ashyiramo pampa niba yarayifite cyangwa arabinda. Ubundi umwana asohora umwanda buri kanya, ibyo mu nda murabizi ababyeyi, umuhindurira buri kanya kuko biramujena akarira. Aragahindurira, aravuga ati ubuse nindiri bugahindurire ku mazi, ndakajugunye mu mazi. My God, yewe arafata arakabinda, arakambika, aragaha bizu. Baby ndagukunda, uri umwana wanjye, uri imfura yanjye, ariko aho bigeze singishoboye kukubika, singishoboye kuguproteja. Nakurinze amezi 3, ntabwo ngishoboye kukubika baby. Pressure yabaye too much, Farawo turi kwizosi. Baby ndagukunda mwana wanjye, ariko please ndakurekuye. Aramujyana, arahumiriza, aregera, areba ko nta muntu umureba, arasunika ku mazi ati we. Aba arasunitse ku mazi, basket iragenda, arakabona kagenda kareremba ku mazi, ahari kagiye karira we.
my dear, ni gute warisika umwana w'amezi 3 ukamushyira ku ruzi? Nturi bwoge ngo umusangeyo. Oh my God, ni nkaho yaravuze ngo narimo ndasomera ijambo ndimo ndamedita, umwuka w'Imana araza arambwira ngo nicyo mbasaba buri gihe. Iyo utagishobora guhisha, utagishobora kwirwanirira ngo uhishire ibirimo biraba n'ibyabaye, wagiye urekura ukabirekurira ku mazi. Birekurire mu maboko y'Uwiteka. Hari ibyo udashoboye. Buriya yarabirekuye aravuga, Mose, my baby, go. Amezi 3 ku mazi. C'est très risquant. Ariko umugambi w'Imana kuri uwo mwana wari ukomeye kurusha amazi. Umva, ndimo ndagutera inkunga. Birekurire mu maboko y'Uwiteka. Ntugishoboye guhisha, ntugishoboye. Urumva warasenze, wararushye, urumva warakomeza, ubirekere mu maboko y'Uwiteka. Boha, shyiraho ibumba, ibyifuzo byawe bishyiremo, bwira Uwiteka ati ngibi. Iyo wize guhora usurrenderinga ibyawe ukabirekera amaboko y'Imana, God will take care of it. Imana izabyitaho. Ibyitaho, my dear. Gukomeza urwana nabyo ukwezi kwa mbere kwa kabiri, dushake kanaka, tujye kuri uyu, tugaruka aha, tugire gutya, twicaza abantu, reka mpamagara abantu, jyewe ngiye kumusiga ndigendeye, ofete ndadivorce, n'ubundi. Umva, ugifite amakabyo yo gukubita hano, Imana iregerayo. Umugore wari umaze imyaka 12 arwaye, yabonye nta gisubizo, aravuga ati kama nikufa. Reka da, aritonda neza, aragusohokera. Kuki mu bantu barenga 100 bari hafi ya Yesu avuga ngo harunkozeho? Hari uwarekuye, aravuga ngo abaganga barandekuye, umuryango warandekuye, ubutunzi bwaranshiranye, ntacyo nsigaranye. I give it to Jesus. Akira. Yes ati ninde unkozeho? Dore ukuntu dukora ku Mana. Rekura ku mazi. Ndimo ndakubwira ngo rekurira ku mazi. Ntabwo bisa nkaho uhindutse igicucu. Uruhinja ku mazi. Baby wa 3 mois ku mazi. Are you okay? Nubundi uramwishe. Ni nk'ibyo Farawo agiye gukora. No. Iyo uretse kurwana, gusubiza mu rugo rwawe n'amahane, none se uvuye he? Message pyo, uracyafite amakabyo. Birekera Imana. Mu kazi, none se kuberere, no chef tuzaguhe, reka njye gushaka umuntu angwanirire. Iyo ntebe uzayireka kurwana. Aba bana, umva, aciye ndekeraho. Biha umwami. Tuza, subira mu rugo. Numenya ko umwami w'abami yabifashe, ntacyo Mose azaba. Imana yaciye inzira. Umukobwa wa Farawo ubwe azaje koga. Umukobwa watanze itegeko ryo guhotora. Gutabarwa kwawe ntuzamenya aho kuva. Gushobora kutazaba muri icyo cyumba wakomeje guhishiramo Mose amezi 3. Gutabarwa kwawe gushobora kuzaba warekuye. Mwami, take care. Sinzongera kurara nkanuye, sinzongera kurara ndabiretse, hehe no kongera nkanuye, nirwaza pressure, ntekereza uburyo ntinze kurongorwa, none si ikibyimba kigiye kunyica. Rekeraho. Sohoka mu cyumba, amezi 3 arahagije, ntugishoboye. Shyira ku mazi. Umwana wa Farawo, umukobwa wa Farawo niwe wiyiziye, agera kuri baby. Ngo akabonye ati atuma abana ati muzane. Ngo akigakubita amaso, bagipfundura, ngo akana kararira. Mwasomye, kamureba nimbabaje, impuhwe ziramufata.
yibagirwa itegeko se yatanze ryo guhotora agahungu. Afunguye ati leta asanga ni agahungu. Kubera umugambi w'Imana uyu mwana afite, umukobwa wa Farawo aracanganyikirwa. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe uraza gucanga Farawo n'abakobwa be. Izina rya Yesu. Arabibona ko ari agahungu. Ntiyabwiye se ngo mbonye agahungu tugahotore. Wapi? Imana ishaka inzira. Bamugira inama ngo waretse tugahamagara. Waretse tugahamagara umukobwa wo mu Baheburayo akamukurerera. Bahamagaye nyina wamubyaye. Yigira nawe zimza, yigira nk'utabizi, yigira ibazanga. Ako kana kavuye he? Ari we bagashyizeyo. Nakahe? Ngwiki yo sorry. Mumpamagariye iki? Tugaguhamagaye ngo rero uyu mwana urabona tugasanze ku mazi. Mukame nkarere. Ariko wamvugiye ngo Imana. Wamvugiye ngo Imana. Kw'Imana izi guca inzira izazengurutsa ibyawe. Humura igiye kuzengurutsa izane nyoko niwe uzakwirerera. Ibyawe irabizana. Iyo mvuze nyoko urabyumva, ndavuga buca mu mwuka wica mu mubiri. Haleluya. Arangije afata akana arakajyana. Yigize nka ese ubundi ngo umukobwa wa Farawo aravuga ngo nkise Mose. Exactement. Amwita ahuza neza n'ibyo Imana ishaka. Ariko wavuze ngo haleluya. Ahuza neza n'ibyo Imana ishaka. Nshuti yanjye, uwabanye na Mose mu mazi ari kumwe nawe. Ntajya ahinduka. Yesu ntajya ahinduka. Ntahinduka. Ntahinduka. Nari nkubwiye ni aracyari wa wundi. Rekera aho ngaho kurwana n'ibintu. Iga gusenga. Iga gushaka Imana. Ba mama murekeraho ubunebwe bwo kwirirwa ku matelefone n'amateleviziyo, amafilime mwayamazeyo, seri ya mbere, seri ya kabiri. Rekeraho amaseri. Kuki wemerera ubunebwe bwo kudasenga? Iga kurekurira ngo erega ubu nta kibazo mfite, abana banjye bariga neza. My dear, ntabwo umenye ikizabejo. Ninde umenye iki? Wakwize waretse ubunebwe. Wakwize guhamagara iyo mu ijuru. Kubungubu isi yose irimo irabona ko iri hejuru ya byose ari Imana. Ubu abanyabwenge bose barakanuye. Virusi yabaye virusi. Isi yose irahagaze. Imana ishatse kwereka umuntu ko ari yo. Ko yashyiraho acheni Mungu aitwe Mungu. Reka nsoreza ahangaha. Ariko ndaguhamagara kugira ngo wige gushaka Imana. Iga gusenga. Nzababwira gusenga kugera ku munota wanjye wa nyuma. Nzakubwira gushaka Imana kandi ntukayishake wivovota, ntukayishakane faiblesse, ntukayishakane kumva ko aho nahereye. Icyo nicyo kibazo. Ntugapime ngo aho nahereye. Wahereye ryari? Ngo imyaka 5 yose maze mu rugo mama imyaka 7 Yesu we. What? Umva wibari igihe umaze, bara amasegonda asigaye kugira ngo utabarwe. Iyo umwanzi ashaka kuguca intege akwereka igihe umaze urwana, ntakwereka ko ukimara gushyira Mose ku mazi umwana wa Farawo agiye kuza koga. Ndavuga ngo umwana wa Farawo ukimara kurekura Mose wawe, ukimara kurekura ibyo bikugoye, ukimara kurekura, reka umwana wa Farawo aze. Uwo nyine niyo mvunda kubabwira ngo babandi bazaba babandi. Babandi bakubwa nibo bazaba babandi bongera kuvuga ngo Mana we tugufashe iki. Babandi hahirwa ukahagarara ku isezerano. Abaca mu isezerano nta mpamvu azabayobesha kubashyeshyenga. Ariko abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari. Zamura ibiganza byawe utangira usenge. Nubwo wakumiriza amaso yawe gusa ukabwira Imana ngo uyu munsi menye neza ko gukomeza mpisha sicyo gisubizo. Ndabiguhaye. Ndekeye Mose ku mazi. I give it all to you. Ndabiguhaye mwami. Data mu izina rya Yesu, zamura ijwi ryawe dusenga.
na nyuma ya hano uze gukomeza gusenga. Ntitugasengere gusa kuri kamera, ntugasenga ari uko bakumotiviye. Ndashaka dufatanye uyu mwanya muto, ariko na nijoro ufata amasaha yawe 2, va ku by'iminota 5 ugiye kuryama. No, fata umwanya urambuye. Amagambo ntabura, Uwiteka arayaguha, ariko dufata ibihe byo gusenga. Data, mu izina rya Yesu, zamura ijwi ryawe aho uri hose. Hallelujah, hallelujah. Oh, kateleba sato keleba rebodoskaya. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Uwiteka uri Imana, umugambi wawe urusha imbaraga ibyo duca mu mwami. Umugambi wawe urusha imbaraga ibyo ndimo ndacamo. Umugambi wawe ku buzima bwanjye uruta kure ibyo ndimo ndumva uyu munsi. Umugambi wawe urusha kure ibyo amaso yanjye arimo aranyereka, ibyo amatwi yanjye arimo aranyumvisha, ibyo barimo baranzana imbere byose bica ku matelefone. Umugambi wawe mwami urabirusha imbaraga. Hari ijambo wavuze mbere, hari abantu wumvise bataka bavuga ngo turarambiwe uburetwa bw'abanyegiputa. Kuba Mose avutse ntibivuze ko nugasanze itegeko rya Farawo ko ari bupfe. Oya, mu izina rya Yesu, hari icyo wavuze mwami, hari icyo wavuze wera. Tuzamuye amaboko yacu, tuzamuye ibiganza byacu, tuguha icyubahiro. Wera wa Israeli, wowe waherebara harode ibale oro elioroskeba ole ariodoske palendezole ya teleboska ipole barendo sopalereskoya dimoshatele parando skolobotea litekile boskaya la diskorobodosea ipoliandeze yararondos goboreinda araoskebe yasaya lei skoreha ibale hesiloboso bale deki atala hosha ota Haloboskaya, eledereskele dosa, hipolebandoskele bosa, lusalabosete, henteleyasa, iribande zere kusko parama, endelebo sotale baroskatayama. Ipalata skotolobaya leta ramandes kartolobo suba leskatala mando zobaledeska liporodos kubeleres ende bayata derabodo zobra eleneia la ozuria lebahatas tayeba letekilia sip Lato sole bila descaeda uskolo bundeleski lebo shopaya etele berendeski le dos corodoska epale boskita epale doskita epale loskita epale doskota ebosita leska iskotele pohuske Palelesko, oskule peisa, etilia bosota, epande celebeska, Eleboskoto, oskuli mandebe, esketeleskoroya, alamandeleziala, oskopale mumebeska, elebondoskobaleskepa, eyaskarebaradosota, liandebosupaleskea, letekele moskotaya, bule deskia, bule desketia, bule skondekia, yes Lord, bule ndosketia, bule momdoskoya, bosko tolo zike e bindele zekatea escontole mondezea eskile adepozaya eskala mandeleska leboskota e bosu lete kiskole bande paya ai masale potea ai lisketele mosoda ai la que se telebaya ai
Zola deskele peya. Usola deskileba. Lepolos koteleba. Los kotolebosea. Les kupelendezea. Les kopelis goroya. Les kandosopele. Eskandeles kolaya. Les komteleboskea. Les kupelendeskeba. Les katilezopo. Osupalo baladeska. Eskinendelebozepaya. Les kontokozopelezia. Eya shotele baradaskaya. Oskalamandesepaya. Oshateya. Oh Jesus, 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 Jesus. Ijambo wavuze mbere mwami. Umugambi wari ufite tukiri insoro. Wabwiye Yeremiya ngo nakumenya utaraburusho. Balatesatea. Utaliskopa. Utaraburushoro mu nda y'umubyeyi wawe. Nagushyize muri iriya ndankuzi. Utaranajyamo nari ngufite. Kandi najyenye kuzaba umuhanuzi uganurira amahanga. Yeremiya ntiyarazi mwami ko hari icyo umuziho. Yatunguwe no kumva amagambo aguturutseho mwami. Aratangira arayeskiza aravuga ngo ibi nibi ntazi kuvuga. Yarebaga situation atareba icyo wamuvuze hataraburusoro. Aka kanya turarekrama mwami umugambi wawe ku buzima bwacu. Uneshe situation zose. Uneshe birimo biratwongorera. Uneshe ibitekerezo byabahe byinshi. Uneshe birimo turabona tuvuga ngo ese ibi nibikomeza bizagarukira he. Uneshe kuko umucyuraje. Umwijima turawirukana mu izina rya Yesu. Umwijima uduhunge. We surrender all to you, Lord Jesus. We surrender situations to you. We surrender our families to you. We surrender our children to you. We surrender, Lord. Turaguha mwami urubyaro rwacu. Turaguha igihugu cyacu. Turaguha Afrika. Turaguha isi. Mu izina rya Yesu. Erega ni wowe muremyi. Turaguha mwami biteye ubwoba isi. Mu butware duhabwa turahagarika iyi ndwara mu izina rya Yesu. Turaguhagarika you coronavirus in the name of Jesus. Turagufata mpiri. Ubukana bwawe turabubwira burekeraho. Turakubwira uceceke. Turohereza umuriro gukongora imigambi y'umubisha. Turohereza umuriro gukongora ubwo bukana mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Back to the sender. Turohereza bisubiraho byavuye. Hey, fire. Mu izina rya Yesu. Turatura umucyo gutambikana none umuseke. Umukororombya wongera w'ineza y'umwami. Umukororombya w'ububyutse. Umukororombya w'ikanguro. Erega mwami isi yabonye ko nta wundi ufite ijambo rya nyuma. Abakomeye babonye ko badashoboye. Aboroheje babonye ko badashoboye. Abalaboja laboronda labajotaya. Na utabonye ko ari wowe ufite ijambo rya nyuma mwami. Niyo mpamvu turekuye mwami situation zacu turaziguhaye. Oh, take control, Lord. Take control, Lord. Izina rya Yesu w'i Nazareti. Oh mwami wanjye ndasengana nabo Farawo yaramereye nabi aka kanya. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti ndasengera nabo Farawo yaramereye nabi mu matwi. Abo Data wera urakoze kubera abantu bawe. Urakoze kubera ubuzima bwacu. Urakomeze komeza kuturinda. Ndasengera mwami Imana ingo zacu. Ndasengera abana. Ndasengera atmosphere y'igihugu. Ndasengera mwami Imana umutuzo mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga kugira ngo Nyagasani uko uyu mugoroba turekuye tuguhaye ibyacu nkuko mama wa Mose yamurekuriye ku mazi atitaye ko ari umuruhinja rw'amezi 3 ku mazi rwaruragwamo rurapfa. Yarabirekuye mu maboko yawe. Umugambi wawe ube. Ubushake bwawe bube mwami. Niko turekuye ibyacu. Let your will be done, Lord. Reka ntabwo twongera kwikorera imitwaro yacu. Turayiguhaye. Ntabwo tukomeza kubana nabyo mu nzu duproteja dukinga inzugi. Turabiguhaye mwami Imana. Turaguhaye situation zacu. Turaguhaye ibitugoye nkuko mama wa Mose yari yarushye gukomeza guhisha uruhinja. Mwami hari ibintu turambiye guhisha. Hari ibintu bigoye mu mitima abantu bagendana. Turabiguhaye mu izina rya Yesu. Kandi kuva tubiguhaye tubishyize mu maboko meza. Ndasenga kugira ngo mwami Imana uku kwezi kwa gatatu au nom de Jésus Christ
utarasona ku itariki ya nyuma yo ku kwezi tugiye guselebra ineza yawe, tugiye guselebra ukuboko kwawe, tugiye guselebra ko Mose wacu ariho atacyo azaba, tugiye guselebra mu ngo zacu, tugiye guselebra tuvuze impundu nyagasani zo kunesha. Urakoze, icyubahiro n'ishimwe n'ibyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Data abane namwe, ndabasengera komeza kunesha, ndabasengera komeza gusengera Mose wanyu, komeza uproteje ikimana yaguhaye yagushyizemo, wikire kurira umwanzi, wikangwa n'abaforomokazi, wikangwa na Farawo, nubwo arimo aravuga wikangwa nawe, komeza uhanga amaso umugambi w'Imana. Data abaho umugisha, tuzongera gusubira vuba, ariko ndasenga ngo ukomeze ube munsi y'igicu cyo gusenga, umutima ukomeze ube connecte, umwanya urawufite noneho, uzabwira Imana ngo iki, komeza ufate ibihe byo gusenga, komeza wiyirize, komeza kora imirimo yawe, ariko usacrifice umwanya wawe cyane ku Mana. Uraza kumva ijwi rikubwira igikurikiraho. Umugisha w'Imana ubane namwe, ndabasaba gukomeza kuba mu mwuka nkuko Yohana yari mu mwuka ku kigo cy'Ipatimo, ntiyatewe ubwoba naho bamutaye, witerwa ubwoba naho uri, komeza ube mu mwuka. Umugisha ukomeza ubane nawe, amahoro ya Kristo, ubuntu bw'Imana, kugendererwa n'umwuka wera bikomeze bibane nawe, n'urugo rwawe, n'urubyaro rwawe, n'igihugu cyose urimo, n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, naho uri hose, protection y'Imana ikomeze ibane nawe. Wibuke ko utazapfa, mu bapfa ntabwo urimo, abawe ntibarimo, uzarama. Ukora iki? Wamamaza imirimo y'Uwiteka. Imana ibaho umugisha, mukomeze mwitange nk'ubusanzwe, aba partners mukomeze mwitange, abari hirya no hino mukomeze mwitange, umurimo w'Imana ukomeze. Uburyo mutanga murabuzi, hari nimero mubona, dukomeze twitange, umurimo w'Imana ukomeze. God bless you so much. Amahoro ya Kristo abane namwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Hallelujah.